Reka mbasabe duhagurutse dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye yuko waduhaye umugisha wo kugera mu nzu yawe. Ubwo tugiye kubumbura ijambo ryawe, turakwinginze Mwami Uwiteka ngo ufate ikiganza cyacu utwerekeze aho ushaka mu ijambo ryawe. Ufate ibitekerezo byacu nabyo ubishyire mu nguni wifuza yuko twakumviramo ijambo ryawe, kandi imyumvire yacu izamure kugira ngo tubashe gushyikira isomo watugeneye uyu munsi. Ndakwinginze hejuru ya byose kugira ngo uduhe amatwi yumve icy'umwuka bw'iritorero, kugira ngo iri jambo ryawe rigiye kuvugwa buri mwana wawe wese akuremo ibuye agomba gusimbukiraho mu gihe kiri imbere, ubwo Yorodani igiye kuzura kandi dusabwa kuyambuka. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi wa none ubuzima bw'abantu benshi usanga batanejejwe n'uko babayeho. Ibi bituma abantu barimo gushaka uburyo bava ahantu ubuzima bugoranye berekera ahantu ubuzima bworoshye. Uru rugendo rero rwo guhunga ni urugendo rukomeye. Abantu barimo barava mu byaro kubera ko ubuzima bubagoye bahungira mu mujyi, ariko ikibazo hari igihe umuntu agera mu mujyi agasanga naho hamumereye nko mu cyaro. Abantu benshi barimo barahiga ubuhungiro, abantu barimo baragenda ugasanga mu bihugu bitandukanye byo ku isi, abantu barimo baricara bakumva ntibabanye neza na politike zabo, barangiza bakagerageza gutega indege, bamwe bagenda bihishe bakava mu gihugu, bakava mu Burayi bakajya muri Amerika, bakava muri Afurika bakajya mu Burayi, barimo gushaka ubuhungiro. Ariko ikintu kibabaje, iyo bageze aho bahungiye basanga isi yarabaye nk'umudugudu. Abantu barimo barakomeza gukora ubushakashatsi bwo gushaka aho bahungira, ndetse niba muzabibona abantu baragenda bakajya mu matorero. Itorero asengeramo ryamumerera nabi cyangwa yagira abantu batumvikana kimwe, batavuga kimwe cyangwa akagira ibyo batumvikanaho n'abo bantu, ugasanga umuntu yahunze urusengero yasengeragamo yagiye gushaka ubuhungiro mu rundi rusengero. Ariko ikibazo gihari naho arahagera agasanga biracyari ibibazo. Abantu bari mu ntambara yo gushaka ubuhungiro. Nagira ngo mbabwire yuko hari abana batanejejwe n'imiryango bavutsemo, usanga badashaka kuba iwabo. Imyaka ibiri yayimaze kwa tonto, iyindi myaka itatu ayimaze kwa tantine, iyindi ibiri ayimaze kwa tante, yazajya gukora ubukwe akajya kwa anko. Ukibaza uyu muntu bite kuki ataba iwabo, naho ahora ashaka ahantu yahungira kuko iwabo abona atari ahantu ho kuba. Ubuhungiro abantu barimo barabushaka cyane. Abagabo benshi usanga barimo kuganira, ndetse ugasanga umugabo n'umugore bashwanye, umugabo arimo arijujuta avuga ati uwazamana umpungire uru rugo byibuze nk'ukwezi. Abagabo barashaka ubuhungiro. Ndetse kimwe mu bintu bibabaje ni kimwe nuko mu minsi yashize kera Uganda hakiri kure, kera umuntu yajyaga kujya Uganda akavuga ko agiye hanze, murabyibuka? Iyo akabanza agasezera abantu akajya kugusuhuza abacuruza akabwira ati nzajya Uganda. Umuntu rero iyo yabonaga urugo rwamwangiye akajya Ubugande yumvaga ari kure. Igihe cyarageze Uganda haba hafi, abantu baragerageza bajya za Zambia, za Malawi, za Zimbabwe, none ubu bari muri Amerika y'Epfo no muri Canada, ariko naho habaye hafi ubuhungiro. Birababaje cyane, abantu barimo barakoresha imbaraga bashaka ubuhungiro. Ariko nagira mbabwire, hari ubuhungiro abantu batarimo gukoresha imbaraga ngo bashake. Ubuhungiro bwo guhunga icyaha uhungira muri Kristo Yesu. Nta mbaraga tujya tubishyiramo, nta mwanya tubibonera. Imbaraga zacu n'umwanya n'amafaranga n'igihe turimo turabikoresha dushaka ubuhungiro bw'ibintu byoroshye. Ndagira ngo uyu munsi twigane amagambo afite insanganyamatsiko ivuga ngo ubuhungiro bwizewe. Amen. Ubuhungiro bugize gute? Bwizewe. Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 19. Itangiriro igice cya 19, igihe abamarayika bajyaga i Sodomu na Gomora. Ariko nagira mbabwire ikintu gitangaje, ijambo ry'Imana rivuga yuko ntacyo Uwiteka azakora atabanje guhishurira abagaragu be bahanuzi. Niko byagenze mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 18. Abamarayika abagabo batatu bari barimo umugabo umwe wari ushinzwe kuvuga abandi bacecetse, baragiye bajya gusura Aburahamu basanga ntabwo abyara, basiga bamuhaye isezerano yuko
umugore wazabyara. Kandi abo bamarayika basanze batagenda batabwiye Aburahamu iby'Imana irimo gupanga. Baravuga bati mutwerekeje Sodomu kugira ngo turebe yuko abaharega gutaka kwa hari ukuri. Nongere mbibabwire iryo hame ryerekana yuko uyu munsi wa none Imana ifite itorero ryayo yemera ikunda yatoranyije, ntishobora kugira ikintu ikora ku isi itabanje guhishurira itorero ryayo aho ibihe byerekera. Ntabwo bishoboka. Abamarayika bahagurutse kwa Aburahamu ari batatu, ariko tubabona bageze i Sodomu ari babiri. Twakwibaza uwa gatatu yagiye hehe? Uyu wa gatatu nta wundi, yari Kristo, kuko uhereye kera amasezerano agendanye n'inama y'agakiza ni Kristo yatanga. Kandi iyaza i Sodomu na Gomora kuhareba n'amaso gusa, hari guhita hashya. Imana yemeye yuko hagenda abamarayika bari bugishwe impaka bakaba banasunikwa bigakunda. Ibyo urabikora nta kwihorera, ukibwira ko mwanye nande nawe. Aba bamarayika bageze kwa Loti basanze Loti arimo gutegura iminsi mikuru. Abakobwa be biteguraga gukora ubukwe, umugore we yari yaratwawe na business, yari yarashoye imbaraga muri business kandi na business iramukundira. Uyu Loti tuvuga ntabwo atandukana na Aburahamu, ntabwo yari afite umushinga wo gutura muri Sodomu imbere, oya. Yari azi ububi bw'i Sodomu ni Gomora. Yapanze yuko azaza akorerayo kugira ngo agire icyo abona, ariko gutura muri Sodomu na Gomora n'imbere abona byazamubana ibibazo. Apanga gutura hirya ya Sodomu. Ariko itangiriro igice cya 14 abasomyi ba Bibiliya, itangiriro igice cya 13 umurongo wa 12, Aburahamu atura mu gihugu cy'i Kanani, Loti atura mu midugudu yo muri cya kibaya, yimura ihema rye agera hehe? I Sodomu. Kwimura ihema yagiye yimuka gace gace. Umugore we akamubwira ati twegera abandi bakire, twegera abandi bantu. N'uyu munsi wa none hari abantu ubuzima bwabo bwageze muri Sodomu n'imbere mo hagati atari byo bateganyaga batangira. Ikibazo gikomeye kwimura ihema. Abantu barimo baragenda bimura amahema gake gake. Loti rero abamarayika baje kumusura ari umuntu utuye muri Sodomu na Gomora kuri santire neza. Bakihagera babwira Loti yuko bagiye kurimbura aho hantu, ariko Bibiliya umurongo wa 15 cya 19 nuko bukeye mu gitondo ba bamarayika batera Loti umwete. Batera Loti iki? Umwete. Abadivanisti umunsi wa 7 dufite indirimbo ivuga ngo haleluya nyirigira, haleluya mina, haleluya nyirigira, twongera iki? Twongera umwete. Niba hari indirimbo dukwiye kuririmba igitondo, ikigoroba, dufite ikintu cy'ubunebwe mu gusenga, dufite ikintu cy'ubunebwe mu gufasha abantu bababaye, dufite ikintu cy'ubunebwe mu gusurana, dufite ikintu cy'ubunebwe mu gusoma ibyanditswe, dufite ikintu cy'ubunebwe mu gutegereza, dukeneye kuririmba ngo twongere umwete. Imana yiteguye kohereza abamarayika biteguye kugenderera ingo z'abagabo n'abagore kugira ngo babongere umwete. Ariko Bibiliya iravuga ngo babwiye Loti baramubwira ngo haguruka ujyane n'umugore wawe n'aba bakobwa bawe bombi bari hano kugira ngo utarimburwa mu gihano cy'uyu mudugudu. Umurongo wa 16, icyaha cya mbere gikomeye Loti yakoze cyamukururiye ibindi byaha byose. Bibiliya iravuga ngo maze azaririye. Kuzarira, kuzarira mu kwihana, kuzarira mu gukora umurimo w'Imana, ikintu wagombaga gukora uyu munsi ukakimurira ejo. Kuzarira mu gusaba imbabazi umugabo wawe mubana kugira ngo umusabe imbabazi ibintu bikiri bibisi, ahubwo ukimvumbura ukamara ukwezi utavugana n'uwo mwashakanye. Uko kuzarira kubyara akaga kenshi. Uko kuzarira kwatumye Loti ahura n'akaga. Abantu benshi bafite umutima w'ubuzaririzi. Amaze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe n'uko umugore we n'aya bakobwa be bombi, Uwiteka amubabariye baramusohora bamushyira inyuma y'uwo mudugudu. Umurongo wa 17 babona
Loti arimo arazarira, umugore we arimo aragenda aseta ibirenge, abana be barimo baravuga ko bagiye, ariko inkundo z'abasore bari hafi kubashaka zari zarabazengereje mu mutwe. Ni ukuvuga ngo abamarayika bari bakwiye Sodomu na Gomora, abantu b'ibizenzegeri. Ese abamarayika b'Imana iyo baduherekeje barimo kutuzana ku rusengero, babona bazanye abantu bameze gute? Iki ni ikibazo gikomeye. Iri tangazo ryatanzwe rigizwe n'imigabane ine, kandi iri tangazo uyu munsi Kristo Yesu arimo araritangaza kuri buri muntu wese ushaka gukiza ubugingo bwe. Iri tangazo marayika warivuze ryari ryo kugira ngo ikiba kize kuba, ariko Imana yabanje kubaburira. 17 bamaze kubakuramo, umwe muri bo aravuga ati, hunga utagira gute udapfa. Umuntu akwiye kubwirwa impamvu ahunze. Turi mu gihe uyu munsi wa none abantu barimo guhungira mu madini, ariko wamubaza impamvu imuhungishije, ntayigize gute, ntayihari. Abantu barimo baraza bakinjira mu bintu by'agakiza, abantu barimo baraza bakinjira mu murimo, ariko reka ngiki mbabwira, igihe Yohana yabatizaga yabajije abantu arababwira ngo ni iki kibateye guhunga. Abantu bakwiye guhunga bazi impamvu bahunze. Hunga udapfa. Icya kabiri, nturebe hehe inyuma. Kureba inyuma byagombaga guteza akaga gakomeye. Pawulo yaravuze ngo naho twebwe twibagirwa ibiri inyuma tugasingira ibigize gute ibiri imbere. Ariko uyu munsi wa none Satani yongeye yaturebesheje inyuma. Uri muri icara mu iduka ugacuruza ukabona ntago biza, ariko ukibuka Satani agasubiza ibitekerezo byawe inyuma, ukibuka kera ugicuruza magendu uburyo amafaranga yinjiraga, Satani akakumvisha ko wari umugabo kera. Mperutse kumva umuntu w'umukirisitu rwose ukomeye arimo kubwira umuntu ati, yaba kera mba ngukubise, ariko Kristo yanciye amaboko. Ubwo yarayaciye. Umuntu ukibuka kurwana aba yaraciwe amaboko. Umuntu uca ku cyapa cy'inzoga yareba inzoga akamenya ko ikonje kandi akamenya ko iryoshye, uwo aba yarihannye. Ntabwo bibaho. Turimo turareba inyuma uko Kigali ikomeza gukanda abantu, uko ubuzima buri bukomeze gukanda abantu. Abantu benshi bari bureba inyuma. Nta mpamvu nimwe zidutera kureba inyuma, nta kintu cyiza twahasize. Iri tangazo ririmo rirareba abantu bakurikiye Imana uyu munsi. Imyaka tumaze tubatijwe, imyaka tumaze twaramenye Imana, imyaka tumaze dutegereje, ni imyaka itatwemerera kureba inyuma, kuko nta kintu cyiza tuhafite. Mugabo arimo arataha, ubuzima bwamucanze, akabwira umugore ati, ubwire abana ntibansakurize, ndashaka gushyira ubwenge ku gihe. Akinjira mu nzu akazimya radiyo, akazimya amatara akikingirana, ubundi yarangiza agaturuna ubwonko akabusubiza nyuma y'imyaka ingahe? Mwitonde, mwirinde ibitekerezo bibasubiza inyuma. Pawulo yaravuze ngo dore agakiza kacu karatwegereye, kuruta igihe cyose twagize gute. Itangazo ryari rifite undi mugabane uvuga ngo, ntutinde utararangiza iki kibaya. Kuva mu cya 844 turi itorero ryahamagawe, rihamagarirwa kwirukanka, kuko dufite ibintu byinshi biduhiga inyuma. Ariko abantu bamaze kwibagirwa ikibirukankana. Mu gice cya nyuma cy'iri tangazo cyaravugaga ngo, hungira ku musozi utarimbuka. Umuntu aramutse akubwiye akaga, akakubwira ingaruka uzahura nazo, yarangiza akagutongera, ariko ntakwereka aho uhungira, ntacyo aba amaze. Ababwiriza benshi twagiye dufata umwanya twigisha abantu akaga kagiye gutera, turabakankamira, tugira ibyo tubabwira byinshi, ariko abenshi bibagiwe kubwira abantu guhungira ku musozi w'i Karuvali. Igihe cyose ibintu byabwirwa impunzi ariko iteretswe wihungira, ntacyo bimara. Hano hari ikintu gitangaje cyane. Icyo nagira ngo mbabwire ni kimwe, Bibiliya iratangaje. Igihe abamarayika bamaraga kubwira Loti iri tangazo, Loti ntabwo yemeye guhungira aho Imana yagennye ko ahungira, ahubwo Loti yagiye n'Imana, yahaye Imana inyunganizi. Ubu tugiye kurimbuka, turi mu nyunganizi. Umuntu urajya kumubwira ikintu, abwira ati, nkunganiye nguciye mu ijambo. Loti nawe niko yabigenje,
abamarayika bamuhaye itangazo ry'ubuhungiro bwizewe ariko nabwo aracyafite inyunganizi. Umurongo wa 18 igice cya 19 Loti arababwira ati bye kuba biri cyo mwami ndakwinginze. Musurinye Bibiliya yanjye aho hantu bye kuba. Yesu yigisha abigishwa be gusenga, yarababwiye ngo mujye musenga ngo ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba hehe mu ijuru. Imana irimo irabwira umuntu ngo ndagusaba gukora ibi. Imana irimo irabwira umuntu ngo ndagusaba kunyura ahangaha. Umuntu akabwira Imana ati Imana nibyo koko ariko bye kuba gutyo ndakwinginze ahubwo. Ubushake bw'Imana ntabuhari. Niyo mpamvu amadini avuka ari menshi, ubushake bw'Imana ntibwubahirizwa. Niyo mpamvu Bibiliya umuntu wese arimo kwikatishiriza aho ashaka. Niyo mpamvu mubona agakiza karimo kugenda kabura mu bantu. Bye kuba bityo Imana irimo irabwira abantu ikababwira iti dore hari itorero ry'ukuri rishinzwe guhumura abantu basoreho n'imperuka y'ibihe. Ariko umuntu agatavuga ati hoya bye kuba bityo. Bye kuba bityo mwami ndakwinginze, dore umugaragu wawe nkugiriyeho umugisha kandi wagwije imbabazi zawungiriye ubwo ukijije ubugingo bwanjye. Sinahunga ngo ngere kuri uriya musozi icyo cyago kitaramfata ngo mpfe. Harya mbabaze ninde urimo guhungisha undi? Loti arimo arahungisha abamarayika cyangwa abamarayika baramujyanye? Reka mbabwire ikintu Imana Imana iguhungishije irakujyanika kugeza ku buhungiro yakugeneye. Ariko abwira Imana ati ntabwo narageraga. Kubera iki? Loti yari yaramenyereye ibintu by'ubunenganenzi no kutimenyereza gufata umwanzuro ashikana. Mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi baranditse ngo uku kurandaga n'aya magambo Loti yavuze ngo yabaye muri kimwe cyatumye umugore warimbuka. Ntibiri mu mugambi w'Imana yuko umugabo iby'Imana yamusabye yarandaga cyangwa agatanga inzitwazo z'amafuti. Kangira ikintu babwira bagabo muri aha, bagore muri aha, kuba ijambo ry'Imana ritubahirizwa mu ngo zacu hari impamvu zibitera z'uburyo twagiye turandaga cyangwa tugashogoranya n'Imana mu by'Imana irimo kudusaba. Mukaroti yarimbutse kubera umugabo we. Impamvu ya mbere Mukaroti yakundaga ibintu, ariko impamvu ya kabiri uko kujya intege nke z'umugabo nawe yazubakiyeho. Ibi birababaje cyane. Arangije umurongo wa 20 yabwiye abamarayika arabwira ati dore uriya mudugudu niwo. Harya mbabazi bamubwiye guhungira ku mudugudu cyangwa bamubwiye guhungira ku musozi? Yes, Imana irimo iramwereka ku musozi, agafata urutoki rwe akereka Imana ko ashaka guhungira hehe? Mu mudugudu. Arangije abwira Imana impamvu umudugudu ari wo mwiza, dore uriya mudugudu niwo uri bugufi bwo guhungirwaho kandi ni mutoya. Mu magambo make kuterera ntago bigorana, byose ko ari ubuhungiro waretse nkajya na hariya. Imana irabireba kuko amaso y'Imana areba kure. Imana yari yateganyije ubuhungiro ku musozi kuko ubuhungiro bwo ku musozi bwashushanyaga ubuhungiro bwo ku musozi w'i Karuvari Kristo azaha abanyabyaha. Ariko yaranze abantu uyu munsi wa none barashaka agakiza kari hafi. Dore uriya musozi ni uri hafi nkurikije ubuzima bwanjye nuko nteye, uriya musozi ni uri hafi. Ubu abantu barimo barashaka amadini ari hafi y'intege nke zabo. Akayoga ko kareka byarangoye, ariko iri riri hafi yanjye rinyemerera kunywa gake kubw'uburwayi nirwari. Gushaka umugore umwe byarangoye, n'ubu ngubu kubana naye mba numva ntazi ukuntu meze, ariko ririya dini riranyemerera gushaka abo nshoboye gutunga kandi mfite miliyoni 10 byegereye hafi. Iri dini ni ryiza, waba indaya waba igisambo, icy'ingenzi ni ukwamamaza izina rya Yesu ugashyira icyubahiro cy'Imana hejuru. Iri ni dini ririmo abantu. Mu gitabo cy'intambara ikomeye N. White yaranditse ngo gushaka idini ryoroshye ridasaba abantu umuhati no kwitanga nibyo bintu biri mu mitwe y'abantu benshi. Witonde nawe utaba warahungiye hafi. Uriya musozi ni uri hafi uriya mudugudu
kandi ni mugufiya ni mutoya abantu barimo barashaka ubukristo butabasaba urugendo rurerure butabasaba kwigoma ikintu kibabaje muze gusoma igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi bibiliya muri icyo gitabo gisobanura ko roti uwo musozi yagiyeho Imana yari yapanze kutawurimbura ngo ariko ngo aho yageze yahasanze abantu babi Imana irebye isanga nawe igomba kuharimbura hariya naho Imana yagize gute yaraharimbuye imaze kuharimbura Loti ahungira mu wundi mudugudu wari hirya ahungiye mu mudugudu wari hirya asanga abantu baho noneho n'abapaga nibo mu rwego rwo hejuru bari ku rwego rurenze rwa Sodomu na Gomora arebye abana be b'abakobwa yarasigaranye kuko umugore yari yamaze gupfa apanga yuko agiye gushaka ubuvumo azaza abanamo n'abana be babiri abo bana be babiri b'abakobwa bahageze baricara ubuvumo bubereka ku isi yabarangiranye umwe yahaye papa w'inzoga aramusambanya bukeye aramubwira ati ngiye ubu ngubu byatunganya abwira murumuna we aramubwira ati fatira na muzehe inzoga zitaramushiramo umushyire n'izindi nawe agutere Loti yasoje ubuzima kwizera Imana ifite ukuntu ikurikirana umuntu wayo ariko yasoje ubuzima mu bigendanye n'ubuzima bwa hano ku isi Ellen White yaranditse ngo yarameze nk'inyamaswa iba mu bihuru icya kabiri yagumye muri ubwo buvumo nyuma y'uko asambanya abana be amaze kubimenya kubera ko abantu bose bamugize iciro ry'imigani yatinye gusohoka ngo abantu bazamurebe agiye gupfa yababajwe n'uko asize ku isi ubwoko butera butazakorera Imana n'umunsi umwe mu nda yateye abana be babiri havuyemo abamoni n'abamowabu n'ubwoko bw'indaya ubwoko bw'abagome ubwoko bwabangamiye umurimo w'Imana kugeza na n'uyu munsi wa none nakwirinze guhungira ahantu mushaka mugahungira aho Imana ishaka kubereka ninde wababwiye ko igisubizo cy'ibibazo by'amadeni ari ugufata irindi deni muri banki yego ubwo ni ubuhungiro ariko ntabwo bwizewe ninde wababwiye yuko mu gihe urugo rwanze ugiranye upfubiranye n'umugore umwirukana ukaza n'undi nibyo ko kuba ubyita ubuhungiro ariko ubuzanye ikindi kibazo Loti yavaga mu kibazo yinjira mu kindi ngo ubwo ubuzima tubayemo icyo nagira ngo mbabwire ni kimwe uyu munsi wa none abantu cyane cyane hano iwacu mu Rwanda tumaze imyaka myinshi cyane igera kuri 25 tubonye ingaruka z'ikintu cyitwa amoko kandi ijambo ry'Imana ryashyizwe hejuru ribwira abantu bari mu nzu y'Imana yuko muri Kristo hatarimo umuyuda cyangwa umuki cyangwa umugiriki abantu benshi biyeguriye Imana baraza bashaka uburyo babona mu nzu y'Imana ubuhungiro bwo guhungamo ariko biratangaje iyo twicaye mu nzu y'Imana bamwe ari abanyanduga abandi ari abakiga abandi ari abagogwe ntabwo wahunze kandi nubwo wanahunze yego ntabwo ukiri umuhutu n'umututsi ariko n'ubundi uracyafite igisigisigi wahungiye ku mudugudu wo hafi y'intege nke zawe abantu benshi bagerageje guhunga ibintu byangiza ubuzima abandi bagerageza kuvuga ko bahunze inzoga benshi bararaga babyina mu mabare ubuzima bwaranze ariko ushobora gusanga n'aha hari abantu akubwira ati ntago nanywa mitsingi ntago nanywa pirimusi ariko akaba afite ibindi bintu anywa bifite alikoli iruta n'iyo nzoga ariko ngo nibyo abakirisitu bibongera imbaraga guhura n'abakirisitu n'abayobozi b'itorero bicaye muri Kampucha na Karigazo imitsi y'umutwe yareze ngo barimo bariyambika imbaraga iki ni igihe abana b'Imana barimo gusoma ibyanditswe guturuka mu gitondo kugeza nimugoroba turimo turaririmba indirimbo ivuga ngo ndumva umukiza ambwira ko mbuze iki imbaraga imbaraga musoni mbuze imbaraga wowe ubuze ntabwo ari imbaraga zo kuryama iwawe ntabwo ari imbaraga zo gukora ibindi ibyo imbaraga turazifite tubuze imbaraga zo gusenga abantu bahungiye hafi abantu barimo baragerageza gushaka guhunga ubusambanyi byadutwaye imbaraga bidutwara igihe kirekire kugira ngo tuve mu bintu abapagani bishimiraga ariko uyu munsi wa none abakristo benshi mu biganza byabo harimo telecommande harimo remote control barimo barahinduranya indirimbo barimo barahinduranya amafilime yuzuye ubusambanyi
kandi benshi bakora ibyo bintu hari ijwi riri aho ngaho ribabwira ngo tuva aha hantu. Ijwi ririmo kubwira abana b'Imana ngo bahaguruke ahantu bakwandurira, ntibaryumvire, iryo jwi rizarushaho kugenda riceceka gake gake. Si uko Imana izaba yacecetse, ahubwo amatwi y'umuntu iyo atamenyereye kumva ikintu agira akagira ngo ntikinahane. Murebe ibintu abana banyu birirwa bareba bicaye mu nzu. Abantu ku munota wa nyuma bazatangara. Hari ababyeyi bafite ibipangu byiza biriho amashanyarazi hejuru, ku muryango hariho icyapa cya kampani y'abasekirite irinda urwo rugo, umugabo nyiri urwo rugo akaba yirebesha nabi n'umukecuru we nta mikino ajya agira, ukavuga uti byibuze afite umwana muzima. Nk'uko Loti igihe abagabo b'abasambanyi bazaga bakamubwira bati sohora abo bagabo tubasambanye, Loti yarababwiye ati umva mube muretse, mfite abana banjye b'abakobwa batari bagira gute, batari baryamana, abana reka mbabazanire. Barambwiye ati wa kigabo ibyo uvuga uzi ibyo ari byo, naho abana be bari barashangiye kera. Urafunga igipangu, washyizeho uburyo bwo kurinda urugo, ariko umwana wawe ntiwigeze umushakira ubuhungiro bwizewe. Uzatangara ku munota wa nyuma nka Loti. Ibi biratangaje cyane. Abantu batubwira yuko bahunze ubupfumu, kera bajyaga bajya mu bapfumu kugira ngo ibibazo byabo babone ibisubizo, ariko uyu munsi wa none turabafite mu nzu y'Imana. Ujya gusura iwe ukahasanga hari umuntu wanize ijwi, wamubaza ukajya kumva ngo ni umuhanuzi. Ese bimeze gute ko mbizi uri umuntu w'Imana dusenga nari i Remera? Ibi bintu byagenze gute? Oya, buriya rero njye ntabwo njya mubuka. Hari abantu b'Imana, reka Imana ntabwo ikorana n'amadini. Uyu muntu ntabwo twizera kimwe ariko n'umuhanuzi pe. Ibintu byose ambwiye biraba, iyo ambwiye ngo ndabyara umuhungu ntarajya no mu cyuma kwa muganga, tubyara umuhungu. Ubu buri ngo z'abadivanisti zifite abahanuzi b'ibinyoma bazicayemo babaha gahunda. Hey, warashwanye n'umugabo Imana yari yabinyeretse, mama kana senga cyane, Imana yanyeretse imiyaga yahuhaga ikingura urugi rwawe. Wabona ugiye gushwana n'umugabo cyangwa mugiye guhomba amafaranga. Ubu dufite abantu batunzwe n'ubwoba kubw'ubuhanuzi bw'abanyamahanga. Ariko Bibiliya itubwira iki? Kuva igice cya 30 kubara igice cya 35, imidugudu y'ubuhungiro. Imana imaze gukura isomo kuri Loti. Yesu Kristo yateganyije yuko Abisiraheli bakeneye kuzigishwa irindi somo, isomo ryo kwitegura guhunga. Ariko iri somo Imana yarihaye Abisiraheli irangije iranabibabwira, ababwira iti nimugere iwanyu Kanani, muzanyubakire imidugudu y'ubuhungiro kugira ngo umuntu wese wakoze icyaha atabishaka azayihungiremo. Iyi midugudu yagombaga kuba ari imidugudu itatu hakuno ya Yorodani, imidugudu itatu hakurya ya Yorodani. Iyi yose yari yaragenewe guhungirwamo. Kubara igice cya 35 9. Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli uti nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani, muzitoraniriza imidugudu y'ubuhungiro kugira ngo gatozi wishe umuntu atabyitumye ayihungiremo. Iyo mudugudu ibabera ubuhungiro bwo guhunga umuhozi kugira ngo gatozi adapfa adahagaze imbere y'iteraniro gucirwa urubanza. Mu midugudu muzatanga itandatu izababera iy'ubuhungiro. Muzatanga imidugudu itatu hakuno ya Yorodani, iyindi itatu muzayitange mu gihugu cy'i Kanani, iri midugudu y'iki? Y'ubuhungiro. Ikintu nshimira Imana yanjye ni kimwe: hakurya ya Yorodani bakeneye ubuhungiro, hakuno ya Yorodani bakeneye ubuhungiro. Abatarabatizwa, abantu bataramenya Imana uko bakeneye Imana, ni nako natwe abayimenye tumaze iminsi mu bintu by'Imana dukeneye ubuhungiro. Ariko bijya bimbabaza iyo umuntu akimara kwambuka Yorodani ku munsi wo kubatizwa, abasengaga barabireka. Hari n'uza mu itorero agahita avuga atageze ahantu hataba intambara, twose ku munsi yabatijwe. Aho mu gihe itorero rimubwira ko ari bwo atangiye urugamba, wababona ari bwo urugamba rugize gute? Rurangiye. Ubuhungiro. Abapagani, abantu badasenga, abantu batagira amadini, harimo abantu b'inyangamugayo pe, harimo abantu bagira inama nziza, ariko mu gihe tubanye nabo
tugomba kubaganiriza yaba umunyapolitike mugenzi wawe yaba umucuruzi mugenzi wawe yaba umukozi mugenzi wawe mukorana yaba n'umuturanyi wawe muri bwa buzima mubayemo utamujyanye mu bintu byinshi by'amahame utamujyanye mu bintu byinshi by'amagambo ukwiye kumwereka ibintu bituma atiringira ko ubu buzima ari ubwo kwiringirwa ukamwereka ko akeneye ubundi buhungiro kandi Imana yarakomeje iravuga ngo iyo midugudu ko ari itandatu ibera abisiraheli n'umunyamahanga n'umusuhuke bo muri yo ubuhungiro kugira ngo gatozi wishe undi atabyitumye ayihungiremo iyi midugudu y'ubuhungiro Ellen White yayanditseho mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page 248 kugeza kuri page 249 Ellen White yasobanuye ibyagombaga kuranga iyi midugudu y'ubuhungiro ariko mbere yuko asobanura imidugudu y'ubuhungiro Ellen White yanditse asobanura yuko imidugudu y'ubuhungiro yashushanyaga ubuhungiro bwizewe tubonera muri Kristo Yesu amen ni ukuvuga ngo rero ikintu cyose cyari muri iyi midugudu y'ubuhungiro cyari gifitanye isano n'icyo Kristo yagombaga kudukorera icya mbere iyi midugudu y'ubuhungiro yagombaga gushyirwa ku rugendo rungana hagati kandi umuntu uva ahantu ari hose ayijyaho yagombaga kugenda urugendo rw'igice cy'umunsi mu ntega amatwi igice cy'iki cy'umunsi igice cy'umunsi bisobanuye iki ni ukuvuga ngo umuntu wabaga yakoze icyaha wamaraga kwica umuntu cyangwa akagira ikindi kibazo agira habaga hari umuntu ushaka kumwica yaramwirukankanaga akamwirukankana akamwirukankana iyo yamwirukankanaga uyu muntu ni ukuvuga ngo ubonye abantu bagiye kukwica yarirukankaga imbaraga yazikuraga he rero yagombaga kugenda igice cy'iki cy'umunsi ariko namwe mubwire umuntu uri buturuke mu gitondo agenda akageza nimugoroba yiruka ahunga imbaraga yazikuraga Yesaya igice cya 40 imbaraga umuntu uhunga yirukanka yazikuraga hehe Bibiliya itanga igisubizo gikomeye Yesaya igice cya 40 umurongo wa 31 imbaraga yazikuraga he 30 Yesaya igice cya 40 abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa amen bazagenda be gucogora imbaraga Imana iyo wabaga urimo guhunga ubizi ko urimo gukiza ubuzima bwawe Imana yarazaga abamareka b'Imana barazaga bakakongera imbaraga abantu bakibaza impamvu barimo kwirukankana umuntu w'umusaza ariko ntibamugereho ntabwo ari we wabaga arimo kwiruka ni Imana yabaga irimo kumwirukanya niba wumva hari icyaha kikurembeje cyakunaniye niba Bibiliya imaze kuguhumura ukabona ko hari ibintu ugomba guhunga uko bwije n'uko bukeye jya usaba Imana iguha imbaraga zo kwiruka ikindi kintu gikomeye kugenda urugendo rw'igice cy'umunsi Imana yateganyaga yuko umuntu ugirimo guhunga ajya mu midugudu y'ubuhungiro adakwiye kwirukanka n'injoro oya Yesu arangije atugira inama ngo mugende butarira mugende hakibona butaragira gute butarira kuko umuntu ugenda n'injoro aba atazi yagize gute yajya dufite indirimbo nziza ivuga ngo burije rwose ntiyagira gute nyemerera ngendane nawe abadivanisti umunsi wa karindwi n'abandi bantu bose bitwa ko bafite amadini basengeramo ariko bashaka Imana dufite amahirwe hakiri ku manywa nicyo gihe dufite cyo kwirukanka umuntu uzashaka kwirukanka bwije ntago bizakunda midugudu y'ubuhungiro inzira zijyaho zagombaga guhora ziharuwe kugira ngo hatagira ikintu gitega umuntu urimo guhunga akagwa reka nongere mbibutse yuko abantu twicaye mu nzu y'Imana dukwiye gutunganya inzira z'abaturanyi n'abo tubana kugira ngo hatagira umuntu uhungira ku Mana utugeraho akanyerera akagwa atageze ku Mana iki nicyo duhamagarira imidugudu y'ubuhungiro kandi habaga icyapa kinini ku buryo umuntu urwaye amaso
umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona yewe n'umuntu uri kure agomba gusoma ayo magambo akayabona neza byari ibinyuguti binini byanditseho ngo ubuhungiro ibi binyuguti binini byabaga biteye ku muhanda umuntu wahungaga iyo yabaga arimo kwirukanka n'abantu bamumereye nabi iyo yabonaga icyapa cyanditseho ubuhungiro aravugaga ati ntago nayo bye ndacyari mu nzira dufite ibintu byinshi bitwirukankana dufite ibibazo byinshi ariko kuri uru rugendo turimo tujya mu ijuru hari ibyapa bishinzeho bitubwira yuko ari twe dufite ubuhungiro kandi nta gukererwa kwagombaga kuranga umuntu uhunze ubuhungiro bwarebaga abanyamahanga n'abisiraheli amahirwe yari ukugumamo imbere iyo wageraga muri uyu mudugudu w'ubuhungiro abantu hanze bagakora iminsi mikuru habaye ubukwe abantu barimo barabyina abantu habaye ibintu runaka hari induru zivuze abantu barahuruye umuntu wabaga ari mu mudugudu w'ubuhungiro ibi bintu ntabwo byamurebaga we yabaga arecungana n'ikintu kimwe aha hantu nzahava gute nicyo cyonyine yahoraga acungana nacyo ariko uyu munsi wa none abantu ntabwo bazi umuhamagaro wabo ibyo ntabwo byamurebaga nta kintu cyabaga cyemererwa kuba cyamutera amatsiko ngo avemo kuko itegeko ryavugaga ngo iki umuntu uguhiga ngo akwice yahoraga hanze abene wabo bakamugaburira bakamugemurira bakamubwira ati kuraje turi kumwe yahoraga ategereje kuzarambirwa wamara kurambirwa wasohoka agahita akumanyura umutwe satani ntajya arambirwa kuva twareka inzoga twareka ubusambanyi twareka ubujura twareka ubugome abonye tumucitse yaraje arategerereza hafi iminzani yagereragaho ibyaha byacu ntabwo yayijugunye yarayibitse aravuga ati ntacyo uko biri kose ubuzima nibufunga bugakara kanaka azasohoka mu bintu by'uburokore nongere mubone reka ngo uma ahangaha kigali nikomeza kumukanda ibintu by'imana azabishingukamo reka ngo uma aha najya muri korari ubuzima bukamucanga byanga byakunda ntabwo navuga yuko mutakaje ikibazo ngiki ubona waragiye ahantu kure ku buryo satani wizeye ko mutazongera guhura midugudu y'ubuhungiro iyo wabaga urimo hagati wasabwaga kugumamo ejo bundi ari korari yaririmbye indirimbo ngo niba uri muri Yesu neza gira gute gumamo abandi bararirimba ngo hanze ni habi ariko nagira ngo mbabwire ikintu mutigeze mubona mu myaka icumi yashize mu myaka itanu yashize tukaba duhorana n'abapagani tubizi neza yuko ibihembo by'ibyo hari urupfu ni igiki gikwiye kudukura mu nzu y'imana kikadusubiza aho twahoze ntacyo kandi ikintu gikomeye imidugudu y'ubuhungiro urupfu rw'umutambyi mukuru rwasubizaga abantu mu ngo zabo umutambyi mukuru ryari ibanga umutambyi mukuru yacaga ku mudugudu w'ubuhungiro abari mu mudugudu w'ubuhungiro baravugaga bati aragapfa ubapfuye byahita bisubira kuri zeru ariko abatarakoze ibyaha bo babaga bavuga bati ntakagire gute ntagapfa ariko nagira mbabwire urukundo imana ikunda umuntu nagira mbabaze umutambyi wacu mukuru yarapfuye nibyo si byo ikibazo cyarakemutse igisabwa ni kimwe ni twebwe kwakira icyo kristo yadukoreye ariko ku ruhande rwa kristo ibyagombaga gukorwa kugira ngo tuve mu nzu y'uburetwa byose byarakozwe iyi midugudu y'ubuhungiro iyo wajyaga guhunga nta muntu wajyaga gusezera umuryango we nta muntu wibwiraga iby'akazi ke nta muntu wajyaga gusezera abantu bakundanaga aho guhunga byatangiriraga n'aho ngaho ariko uyu munsi wa none ujya kubatiza umuntu mu mavuna yarangiza akakubwira ati rero nabiganirije umugabo wanjye mbona ntabyumva neza uretse ko nabibwiye bosi mbona azamuye amazuru kandi bosi wanjye ni umugome ni umugome rero imana nayo irabibona aho gupfa none wapfa ryari nk'iki kibazo umuntu uhunga ntabwo ajya agira umwanya wo kujya mu rugo ntajya agira umwanya bigeze kumbwira igitekerezo cy'umudamu umwe aha mu rwanda yari afite ikintu cy'igipusi kinini noneho igihe byari ngombwa yuko yagombaga guhunga mu 1994 umwana we yari aryamye ariko afite uruntu rw'urupusi runini urupusi rwose rwatamiye rwabaga ruri iruhande rwe mu ntebe rugona arangije igisasu kiraza gikubita inguni y'inzu arangije yari afite igitenge yari yambaye amasogisi hari mu mbeho icyo yakoze
yasohokanye na ya masogisi igipusi agikubita hehe agikubita mu mugongo guwarashogoshe yaragiye murabizi igipusi nacyo kirashuha abazi igipusi cyagendaga kigona kagira ngo n'umwana urimo kugona harakomeza aragenda kera kabaye cyagipusi ngo baje kukiraza umudamu ararira ngo apfushije umwana amaraso nyine akazaza yikora inyuma akabona amaraso arangije ubwo nyine yararimo guhunga aza kwicara hano ku muhanda arangije akuramo iki akuramo umwana nyine ngo amusezereho ko umwana bamurashe asanga yaje azanye urupusi guhunga bisaba ubwenge iyo udahunganye ubwenge usanga ntacyo wajyanye hari abantu benshi bamaze imyaka bibwira ko bahunze satani ariko satani yabahaye uburyo bahunga kuko ntibigeze bahunga ndagira ngo mbabwire uyu mwanya hunga udapfa ntureba inyuma kandi ntutinde utararangiza iki kibaya hungira ku musozi w'i Karuvali iri tangazo rigizwe n'ibyo bintu bine umuntu utazaryubahiriza nubwo yaba ari umunyedini mwiza azazimiza ubugingo bwe kandi iyo umuntu yabaga arimo kwirukanka ajya ku midugudu y'ubuhungiro umunaniro wabaga wibagiranye umunsi wa none umuntu uramubwira uti dufite amavuna y'ibyumweru bibiri yarangiza tumva ntabwo nzaboneka ubu nsigaye mbona kanya iyo mbonye akanya njya kuryama muri ino minsi stress irimo irica abantu hari abantu b'inshuti zanjye bamaze kwicwa na stress imana rero abibona ubu nafashe gahunda no ku rusengero warabibonye ko ntakiza oya stress itazansinda mu muhanda ku isabato ubu wabaye umunsi wo kuryama abantu bakagira gute bakagabanya stress umuntu uhunga ibya stress yarabyibagirwaga yasigaranaga stress imwe yonyine y'icyaha kigiye kurimbuza ubugingo bwe bana b'imana ndabararika umuntu wabaga arimo kwirukanka uko yarushagaho kugenda yiruka ntabwo yagabanyaga umuvuduko ahubwo yarushagaho kuwongera ariko ubu dufite abantu batangiye babatizwa muri za 96 ababatijwe mu 2000 baje birukanka bafite ubwuzu baraza baba bakuru b'itorero abandi bajya mu makorari korari zirashuha abandi baraza barayobora bagira gute ariko uko urugendo rurimo kurushaho kujya imbere bagenda bagabanya umuvuduko bageze no ku rwego basigaye babaza ngo ku rusengero hagezwe wiki reka ngire ikintu mbabwira niba hari igihe twakagombye kwiruka waba ukora mu nshingano za leta waba ukora mu nshingano wikorera waba ukora mu buzima busanzwe waba uri umuntu woroheje cyangwa uri umuntu ukomeye niba hari igihe kidusaba kongera umuvuduko twirukankiragaho ni iki cy'uyu munsi wa none ariko Yeremiya we byanamuteye n'ubwoba murebe muri Yeremiya Yeremiya we byanamuteye n'ubwoba Yeremiya 12:5 Yeremiya yabwiye abantu bo mu gihe cye arababwira ngo niba warasiganywe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe abantu bagenza amaguru nkawe bakaba barimo kugusiga unaniwe urimo kugenda useta ibirenge mu murimo w'Imana nta kintu urimo gukora uretse kuba waje ku rusengero ukongera ukanagenda nta kindi kintu uzibukirwaho no mu nzu y'Imana uretse mu nzu y'Imana nta n'ikintu abana bawe bazakwibukiraho niba ubuzima bwamaze kukunaniza ukaba usigaye ukubitana n'umusore ugahura n'umuntu umusore wahoze akunda Imana ugakubitana nawe yahetse amaboko abantu bahoze ari abantu b'Imana dukunda baririmba mu makorali ukaba usigaye ukubitana nawe n'umwenda atawufuze ubona adaheruka no kogosha ubwana turajya he kandi nagira ngo mbabwire nkurikije icyo ubuhanuzi bumbwira turacyarimo gusiganwa n'abagenzi amaguru Yeremiya yarakomeje aravuga ngo wabasha ute gusiganwa n'amafarashi mu minsi iri imbere turimo turagenda n'amaguru turi abanyabibazo turi abantu ubuzima bugoye nk'uko n'abandi bubagoye ariko turi abantu Imana ihamagarira kuba tugiye kuzirukananwa n'amafarashi muratekereza yuko kwirukankana n'ifarashi yitwa Roma byoroshye ntushobora kwirukankanwa n'ifarashi yitwa Amerika yamaze kwivanga mu bintu byose bibera munsi y'isi ngo uyisige hari amafarashi menshi dusabwa kwirukankana nayo ariko n'amaguru yagize gute yatunaniye muri korari barakubaza impamvu wakererewe mugumane korari yanyu sinzagaruka harya ubwo uzihanganira umuntu uzaza ku nzu yawe akubwire ko utayifiteho ububasha kagira ikintu mbabwira dutuye mu manegeka
imisengere yacu iri mu manegeka. Imisengere yacu iri mu manegeka. Ena wite yazamukiye kuri aya magambo arandika ngo imijyi y'ubuhungiro yashyiriweho ubwoko bw'Imana bwa kera yari ikimenyetso cy'ubuhungiro bwateganyirijwe muri Kristo. Uwo mukiza w'umunyampuhwe washyizeho iyo mijyi y'ubuhungiro y'igihe gito kubw'amaraso ye yasheshe, yahaye abagomera amategeko y'Imana uburuhukiro nyakuri, aho bagomba guhungira urupfu rwa kabiri. Nta bubasha na bumwe bushobora kuvuvunura mu maboko ye abantu bamusanga bamusaba imbabazi. Amen. Mu kiganza cya Yesu niho hari ubuhungiro bwizewe. Kandi hano baranditse ngo nta mbaraga n'imwe ishobora gukura umuntu wageze mu biganza bya Yesu ngo imuvuvunuremo. Ngahantu nifuriza yuko muhungira. Ikindi abantu b'iki gihe bahunga gifarisayo, abantu b'iki gihe bahunga gifarisayo cyane. Matayo igice cya 3:7, Yohana arimo kubatiza agiye kubona abantu b'abafarisayo baraje. Abafarisayo baje bambaye imyenda y'idini rwose, ngo ntabwo abafarisayo bari baje guhinduka, ngo ahubwo bari baje kongera experience. Ubu hari abantu baza mu materaniro ataje guhinduka, ahubwo aje gushaka utuntu tw'udutekerezo, ibintu bitagenze neza, ikintu umubwiriza yavuze ashobora kuzamugonganyaho n'itorero kugira ngo bamuhagarike. Ubu dufite abantu b'incakura nk'abo baza ukagira ngo bazanywe n'ubuhungiro, gushaka ubuhungiro bw'Imana. Rekada igihe uyu mugabo Yohana yababonaga bamanutse, Yohana ijwi ry'Imana ryaramubwiye ngo ntiwishime cyane kuba ubonye abo banyadini bamanutse. Abo bantu ni abantu b'ibisambo b'indyarya. Yohana arangije arabareba ahita ababwira ngo mwabana b'iki b'inshiramwe, ni iki kibateye kibabwiye guhunga? Umujinya uzagira gute? Uzatera. Ntimugashaka ubuhungiro gifarisayo, gushaka ubuhungiro kivip, gushaka kuba umuntu usenga mu buryo bwa gisirimu, ukayoboka Imana mu gisirimu, ugasenga mu gisirimu. Ibintu nibikomeza uko biri, abantu bagiye kuzaza bashyira isengesho kuri screen, narangiza agira amasengesho nk'atanu afate telekomande bitewe n'uko yiyumva akande. Isengesho ryo gusaba Imana amafaranga, abwira Imana ati soma urabizi. Kibazo gikomeye. Irinde guhunga gifarisayo, shaka Imana n'umutima wawe wose. Igitabo cya Yobu igice cya 5, Yobu igice cya 5 twihuta, Bibiliya iravuga ngo iki? Yobu igice cya 5 abantu barimo barashakira ubuhungiro abana babo. Biratangaje cyane, murimo murashakira abana ubuhungiro, murimo murashyirisha abana banyu ku makonte akomeye, murimo murashaka uburyo abana bajya kwiga hanze kugira ngo ubuzima bwibuze bazabashe kurwana nabwo. Abantu barimo barashakira ubuhungiro abana babo mu nzira zitandukanye, ariko barimo barirengagiza ubuhungiro nyakuri Kristo yagennye hano. Yobu igice cya 5:3-4, dusome Yobu igice cya 5:3-4. Nabonye umupfapfa ashora imizi, ariko muri ako kanya mvuma ubuturo bwe. Abana be bari kure y'ubuhungiro. Abana be bari hehe? Bari kure y'iki? Abana be bari kure y'ubuhungiro, bahondagurirwa mu irembo. Iri jambo ryantangaje ku bantu bakuze wenda batazi ikinyarwanda. Ubu hano i Kigali hagezweho terime yitwa guhondagura, kubitana n'umuntu wahoze asenga, urukweto rwaramuhengamanye, ishati yazambye, ukamubaza uti se bite ko nakubuze? Mba narahondaguwe nyine. Nuko abana banyu reka mbabwire, nimutabashakira ubuhungiro mu Mana muzaza muhura nabo isi yabahondaguye, kuko bari kureba ubuhungiro. Abana be bari kureba ubuhungiro, bahondagurirwa mu irembo, kandi ntibafite uwo kugira gute wo kubarokora. Nibyo koko murimo murakiza ubuzima bwanyu, mwababyeyi mwe, mwabasaza mwe, imbaraga zanyu mwazishoye mu Mana kandi mushaje neza, ariko nimutekereze n'ahazaza haba basi na banyu. Ubatekerereze byibuze ujye uvujya uva muri ubu buzima uvuga uti umwana musize ahantu hari icyapa cy'ubuhungiro. Kandi Bibiliya iratangaje, abantu benshi barimo barashaka ahantu bahungira. Reka mbarangira ahandi hantu
numara kwinjira muri Kristo Yesu ahandi hantu ugomba guhungira murebe muri Bibiliya zanyu Yesaya igice cya kane Yesaya igice cya kane murebe umurongo wa gatanu handi hantu wahungira hizewe ni mu rusengero ubu nagira ngo mbabwire aba bantu mubona bashaje neza nuko ubuhungiro bwabo bwabaye inzu y'Imana kandi najya mbabwire mu nzu y'Imana umunsi umwe uruta imyaka igihumbi hanze niba uri umucuruzi ukabujya ugira umunsi umwe hano mu nzu y'Imana menya ko byanga byakunda uzabirebesha amaso ibembo by'abanyabyaha ariko ntabwo bizakugeraho ndabikubwiza ukuri shaka umunsi umwe wo kuba mu nzu y'Imana uzabona itandukaniro Bibiliya iravuga ngo kandi hejuru y'ubuturo bwose bwo ku musozi wa Siyoni no ku materaniro yaho Uwiteka azaharemera igicu n'umwotsi ku manywa n'umuriro waka umurika nijoro ku manywa hazaba hari igicucu ku buryo izuba ryajunguje abandi ritazatuzunguza kandi mu gihe abandi babona bwije mu gihe ubuzima bwacanze abandi twebwe tuzaba dufite izuba ritumurikira Bibiliya irakomeza ikavuga ngo n'umuriro waka ukamurika nijoro maze hejuru y'ibyubahwa byose hazabeho igitwikirizo amen hejuru y'ibyubahwa byose abantu banjye bazubahwa kandi ababoneka mu nzu y'Imana Imana izashyira igitwikirizo mu maso habo amen uzazuba uri umuntu w'umunyabibazo nawe ukeneye amafaranga ufite umurwayi kuri konti ufite ibibazo mu bigendanye n'imibereho yawe ufite ibibazo ariko Imana ntabwo izakunda ko wandavura izashyira igitwikirizo mu maso wawe abantu bazaza bakureba wapangaga kujya kumuguza amafaranga numugera kubwira ati napangaga kuza kukureba se ko mbona wowe usigaye ukeye usigaye usa neza wowe wayakuye bumpaye mu makeya kandi wajyaga kugira gute kumuganyira Imana ntizemera ko abana bayo bambara ubusa imbere y'abapagani izabanza ibashyire hejuru nubwo bari mu buzima bw'ibibazo ikindi izakora izashyira igitwikirizo ku maso yabo ku buryo umuntu muzaza muhura avuga tumva wowe uri murokore aya matiku yacu uyaza mitanya ibi tuzabikura he kuba mu nzu y'Imana kandi Bibiliya irakomeza umurongo wa gatandatu kandi ku manywa hazabaho ihema ryo kuzana igicucu kubwo icyokere ribe n'ubuhungiro n'ubwugamo bw'ishuheri n'imvura amen ubwugamo bw'ishuheri ni iki ni imvura ibyo bintu by'ibiyaga ibintu by'ibibazo ibintu by'ibigeragezo ibintu by'amatiku ni iki uramutse ubonye umwanya muri ibi byumweru bibiri ukazaza ufunga ibyawe ukavuga uti reka ngende njye kwicaginga mu nzu y'Imana uzahabona ubuhungiro ariko abadafite umwanya wo kuboneka mu nzu y'Imana aya masezerano yose nsomye ntayo uzabona Yeremiya 51 Yeremiya igice cya 51 Yeremiya igice cya 51 nubwo dukomerewe nubwo dufite byinshi turimo gusabwa gukemura ariko hari n'abandi bantu hari irindi tsinda ribabaje Imana Imana ishaka yuko rishaka ubuhungiro iri ni itsinda ritabarizwa mu nzu y'Imana hano n'abana b'Imana Imana itunze mu yandi madini barimo kwigishwa inyigisho z'ibinyoma barimo kwizezwa ibintu bidafite epfo na ruguru bahora bazunguzwa bakaragwa n'ibibazo by'ubu buzima Imana ikabareba igatunga urutoki aho bari ikavuga ngo mfite n'izindi ntama zanjye zitari zo muri uru rugo aba bantu Imana uko bwije n'uko bikera bakurikirana ariko nabo bakeneye ubuhungiro Yeremiya 51 umurongo wa gatandatu Bibiliya iravuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni umuntu wese akiza amagara ye muticwa muhowe igicumuro cyaho kuko ari igihe cyo guhora ku Uwiteka kandi Babuloni azahitura ibikwiriye ibyo bagize gute bakoze turahamagarirwa guhunga ariko mu gihe turimo kwirukanka tujya mudugudu w'ubuhungiro ni byiza yuko kwirukanka ugomba no kwirukankana n'undi muntu wo murindi dini hamagara umuntu mubana hamagara umuntu w'inshuti yawe reba umuntu mwabanye mufatanya business ariko ufite byose ariko akaba abuze ubuhungiro muri Kristo mubwire ko nta gihe cyo gutinda dufite Imana yiteguye kudukorera ibirenze ibyo tuyisaba Imana iduhe guhungira muri yo kandi Imana idufungure kugira ngo imitima yacu twumve dushaka guhunga
hari ibintu byinshi byenda guhitana ubuzima bwawe. Iyaba Imana yaguhumuraga ikakwereka abamarayika birirwa bacyocyorana nawe, iyaba Imana yaguhumuraga ngo urebe ibintu Satani arimo kugupangira bizakuba mu minsi iri imbere, iyaba Imana yaguhumuraga ngo urebe aho isi irimo kwerekera, badivanisi Imana iyaba Imana yaduhumuraga ngo murebe ibintu birimo gutegurwa hirya no hino, mwakoresha imbaraga zose musigaranye mwirundumurira mu Mana. Imana ibarebe neza kandi Imana ibahungishirize muri yo mu izina rya Yesu.